muzindi yandirimbo ngo umwana n'umutwa ariko ibyo byari bya kera menye ubu byarakabije ibyo rero mu byo mwiterambere dore uko iyo nyigo ivuga ivuga yuko buri umwana w'iki gihe atandukanye n'umwana wo mu myaka yashize nimwe nkekaje atagendukanye nanjye naye ndi umwana ndi hagati ariko papa na mama bajya kumbyara buriya ntago ndumva batari bazi wo bazabyara kandi kuvuga mu byo buryo bw'igitsina yego babita batangira umushinga yego yewe buriya barambyaye nyine nabicyo gihe barabyawe nvuga ngo abana ba kera bavukaga ari impano y'Imana yamana nongere ndabizi nabonye ijambo ry'Imana ritinye ari impano y'ubushobozi buturenze abana b'iki gihe rero baragambirirwa wowe igihe ngiye kubana n'uwo tuzarwubakana turi hamwe imyaka ine tutari twabyara duteganyiriza umwana tugire gute ibyo ni byiza cyane noneho nitujya kubyara uriya mwana nitujya kubyara uriya mwana usintu kizaba dushobora no guhitamo igitsina kuko nidusanga uriya mwana dushaka igitsina gabo cyangwa igitsina gore vice versa kimwe muri byo nihaza igitsina tudashaka tuzatuyikuramo tekinoloji ni kwimeze tuzadukuramo inda bituma umwana tuzabyara ari umwana noneho twe dushaka aho ibihugu byinshi bigeze mu iterambere ry'ubuganga uriya mwana rero namara kuza cyane cyane nahura n'abagiye babona uriya mwana icyo ashaka icyo aririye cyose tukimuhe kizaba kinahari kiza oya tuzanaguza tuzajya muri banki tugishake umwana urumva umwana jyewe nihanganiye imyaka ingahe mbona haza umukobwa haza umukobwa akaza umuhungu cyangwa haza umuhungu haza umuhungu nkabona haje umukobwa icyo azavuga ati iki ngiki kandi azahita arirwa na tekinoloji urumva aza ntabwo ari nkatwe bahikaga cya gihe bari guhutera uzi guhutera n'ivumbi niyo mpamvu bamwe amaso ajya atukura mwe mukagira ngo hari n'ibindi twe twavutse bagenda bagahutera bababaza bazanye inkwi bagenda baturirimbira gusa ntabwo dushaka ko nanone ariko ibintu bimera hariho ikintu bita ihangana ry'urungano confido generation umuntu akavuga ati nagendaga hano muri metero mu birometero ngiye kwiga 50 marato ngo nawe usha ntago nanone ari ibyo mwami nka yandirimbo naka kanya urabibona sinzi niba nk'ababyeyi rwose bimwe na bimwe bo barabibitoreza barabibatoza aka kanya umwana asigaye avuka ukabona ise na nyina bamumenyereza gusomana mu gitondo bagiye ku kazi ntabwo tuzabashakira ibintu bya caguwa nubwo jyewe ntabwo ndwanya caguwa nta nubwo nyishyigikiye ariko niba leta hari icyo yivuzeho nibyo nyine urivuga caguwa y'ibitekerezo jyewe icyo nashaka kuvuga nzi ko umugore ahubwo uretse abo bari kujya gufata inshingano za kigabo cyane niyo bagira affection buriya umugore jyewe nanashimire babandi bo muri gurupe zacu di no kuri WhatsApp nge nabibwiye abantu ntibabyumva abantu bafashe abantu nganira nabo n'abagore batari bahita indira ari abagore bayibahaye bose bino bintu ikintu kibizana harimo umuvuduko wo kwigana rimwe na rimwe n'abampatsi bigu kuko niho byaturutse kandi ugasanga abampatsi bigu babigushuka amerika yo yateye imbere twemera ikora ibitwaro izindi akamaro k'abantu n'ibiki iyo ntabwo ifite abagore benshi nk'abagore bahe ba za Tunisia na hehe urumva nibyo ndi kukubwira mu by'ukuri gender balance di tugendere kuri natire tugendere ku muco ariko umuco mubi tureke ntituvuge ngo umuntu wateye inda tumurohe ariko nanone njye sishobora kumva ukuntu mbwira ngo umugore ngo aragira avantage kuruta umugabo bizagera ubwo abagabo nabo batsikamirwa niba umunsi w'abagabo waraje ejo bundi utagiye nzashakaje ijambo nanjye dusabe twifatanye n'abandi bagabo turebe uburyo twasaba none bigenda bibirinduka bizajya se bigenda bimera gutya nka isuri garasi ahangahanga uraza kudufasha cyane kuko ibyo bintu n'ibigari ni bigari cyane ku buryo ndetse bigoye abantu kumva no guhita baturanyamo icyo bakwiye gufata kuko aka kanya urasanga umugore arashaka gukora iby'umugabo kugira ngo yerekane ko ashoboye arashaka kurira igisenge nyine kugira ngo tumubone ko nawe yakoze agashya arashaka gutwara imodoka kugira ngo tubone ko ese uburyo bwo kwinjira mu rugo urahasanga abagabo babaye babiri
buri wese akeneye kuba served akeneye ko nawe bamuhereza kubera ko yumvisha icyo kintu cy'uburingane ndagira ngo udufashe utwinjiriremo neza usasanura ibyo bintu ubisobanure werekane nyirizina ese uburingane bushingire ku byo abantu bagenerwa bushingire ku mategeko ntibushingire kuki bureke iki bufata iki uburinganire giye ku giti cyanjye nta nubwo nge navuga uburinganire kuko ntago ibintu bishobora kungana mu buryo bwa kime icyo bita kimeza ya indi twitaga imana siko yabiremye nge ngomba kubaha umugore binareze uko mama yarantwise kandi papa so umwana wawe uzamugira umwami ntuna munyuzi wa kanyafu uzashiduka yarakuza yimageragere munyuzi wa kanyafu kandi kanyafu kamageragere mubyeyi ndumva kazaba tari keza cyane kutaka kanyafu wari umutangize yakirikare byo rwose waba wemera nibyo amatsiko era ndi tunabitinda waba wemera ikintu bita reincarnation cyangwa nta gukize subanura neza numvise reincarnation no buryo bamwe bavuga yuko umuntu uriho muri ubuzima butarangira ariko ntibibe oya ntibiba nko kuzuka nabo ari resurrection kuzu umuzuko buriya umuzuko umwana na ni nawo hazavamo nibi bamwe bakaniyahura usuko hazamo kwiyahura iteka nkunda kubisobanura abantu bakajya ndabikunda niwo hazamo buriya kwiyahura rigi usanga ibintu byose warabigezemo suwakana gatoya imodoka wayibonye ukiri mutoya umukobwa mwiza nisi wisi yose mwarabonanye uzagira kukisi ya nk'aba diaspora bo barabizi cyane barabizi ko nze ari ibintu baturusha njya numva ko haba ingamba zifasha abana kugira ibintu bareba mu kigero cyabo exactly yes yes murabizi umwana aravuka agakambakamba agahaguruka agatera intambwe nuko nguko bimeze niko ubuzima bwubatse niko bigomba kugenda nubundi tuba turahanga kugira ngo tujye tuganira buri gihe kandi tujye tuganira ibintu byubaka uko twatangiye ntago ariko tumeze ntago ariko uko tumeze uyu munsi ariko tuzatumeze ejo tuba tugenda tugira ngo dushake ikintu cyiza kitwubaka namwe kibubake cyubaka umuryango nyarwanda nukuri mbona cano murabizi kuba mugenda mudushyigikira kuba mudukunda nicyo gituma natwe dukomeza gutwaza tugana imbere no kuvuga ngo muri abantu bacu cyane nimwe bantu bacu nimwe dukorera nubundi turagorose kugira ngo tugende tuganira nkuko bisanzwe ariko wowe uri kureba wowe wadutije amatwi wadutije amaso uduhe like uduhe subscribe udukorere share uduhe na comment kugira ngo itekerezo cyawe n'ubutaha tuzakigendereho dukora ibindi byinshi cyane aho siyo nuko nguko tubigenza n'umuyobozi w'ukuri mbona channel ari hariya muragenda muganira n'ubundi ari kumwe n'umutumirwa ariko uyu munsi byo tugiye kuvuga baravuga ngo hari ibyo bita ngo ni vision hari ibyo bita ngo ni iterambere hari ibyo bita ngo ni impindura amatwara ibyo ngibyo byose ubifata uko ushaka ariko mu mvugo ngira ngo ihite yumvikana cyane ni bibavuga ngo turi muri vision cyangwa se turi kugenda tugana imbere ariko se mu byukuri iyo vision nta hantu idufata ngo idusubize inyuma mu myaka ya kera ibintu twakabaye twararenze se nta bintu idufata none ngo idutumbagize tujyane mu bintu byinshi tutakabaye tujyamo nk'ibiremwa muntu muduhe umwanya wanyu murebe iki kiganiro muduhe amatwi muduhe n'amaso hanyuma tugende tuganira muyobozi w'ukuri mbona channel Emabre umeze neza umusangizi w'amagambo murakoze cyane tumeze neza turakomeye turashima imana cyane cyane yuko tuba twabonye umutumirwa buriya nta kintu cyiza nko kubona umutumirwa kuko kuza hano kiganiriza ntabwo ari byiza ariko abantu batangiye kubimenya abantu batangiye kumva impamvu z'ibi ngibi kwiga kuganira ibintu usanga mu byukuri ntabwo tubimenyereye nta burambe buriya tubifitemo cyane ugiye kugeranya ibihugu byo muri Afrika do West ibihugu byatangiye kuva na kera ari ibihugu byo mu Cyongereza n'abantu buriya bagiye bagira debate twebwe navuga yuko nubwo turi mu Cyongereza harimo abatangiye ari aba babirigi abandi bajya mu Bafaransa ibintu nk'ibyo debate zirakenewe kuko debate icyiza cyazo njyewe n'umutumirwa hari aho tuzanyuranya hari aho tutazahuza na gato haze n'uwa gatatu n'uwa kane ariko umusaruro uvuyemo ndababwiza ukuri uba ari mwiza cyane natangira rero mbwira mpakari w'umutumirwa murakoze cyane kongera kuduha umwanya ndetse no kugira ngo tuganire hari akantu utangiye uvuga
uti turashima imana isigiye ari imvugo numva nabantu benshi umuntu ramubaza utasa makuru turashima imana ariko iyo sesenguye iyo mvugo abantu bayivuga twemera ko ngo dushime imana mu byiza ndetse no mu bibi niyo mpamvu ngiyivumbwiye ngo turashima imana ntabwo mita numva icyo ushatse kuvuga ni neza ni mu bibi ni mu byiza bite ntabwo gye bisobanura ah ibi nibyo niko bimeze urumva hari amagambo ariho shona ugani yeza kuzwi ngiye nitavuga niteka ryose ariko cyo bagita ikintu cyagiye muri subconscious ah ni mu ahantu y'imitekereza ko hihishe tudakontrola urumva aho hantu yo bavuze ba uhita nawe ubigira agukanya mu byukuri nange buri nka meaning yabyo mba nzi ariko umuntu abashaka kuba ko ari amahoro kuko uko umuntu ateye imana nituyemera mu buryo bumwe cyo bita imana ariko icyo twemera cyo hari ubushobozi buri hejuru bushobora no kuba bunakura nari bwinshi eze gucya atabara extraterrestre z'aba engineer ziteranyije ndumva rero ngusubije ngiye nkubwira ngo turashima imana nuko ibintu ari byiza ntaho kubwira ngo imana rwose igihe ntayo nabonye ariko mbona ibikorwa bindenze ngiye mbona iyi mibumbe idakubitana nkumva icyo bita isanzuwe nkamenya ko tumuriye muri iyi galaxy ntoya cyane mu bindi ndavuga nti noneho nkajya muri twebwe nkareba serire yawe n'iyanjye wakwiga biyoro ubumenyi bw'ibinyabuzima ugasanga hari architecture hari aba engineer batagaragara urakoze cyane ku bisobanuro bisa nkaho bijya kuba byo cyangwa se ku muntu wumva gusa icyo navuga cyo ndongenda bashimiye nanone ni Adam komeza usenge turi kumwe akakanya murakoze cyane ndumva twakomeza komeza usenge Adam umusangizo w'amagambo ari ibintu yatangiye avuga ariko ndagira ngo nisegure rwose ku bantu badukurikira ntabwo yatandukiriye na gato nibyo ariko ntabwo ari ibintu bireba u Rwanda gusa mu by'ukuri hari iterambere ku isi yose hano noneho iyo umuntu yageze mu iterambere kuko turi kuri koza imitwe y'intoki intego twihaye mu mwaka umwe ahubwo n'amezi tuba twageze muri ya vision urabona ko buriya ibintu byose tuvuga twayigezemo ariko nziko mu myaka ishize ikintu cyose umuntu yarambaraga ngo ni vision ariko yanagikopeye i Burayi abumva tuvuze iriya vision si vision tugiye kujyamo ko vision tugiye kujyamo yari ifite intego yo kugira ibintu ni nk'imihigo mu gihe runaka ariko icyo ushaka kuvuga noneho ni uyu muvuduko w'iterambere ku rwego rw'isi ubwo nagira ngo mbaganirize yewe ninge iyo nayivanye ku muntu witwa Mathieu Kené niyo bitwa mu gifaransa baravuga ngo l'enfant roi victime de son pouvoir byagira na kurewe ndakaba ramfatira victime de son pouvoir ni uvuga ngo umwana w'igitugu ugeraho akicwa akazira ubushobozi bwe umwana w'igitugu azize ubushobozi bwe aho kanoza ubwo wakumva ni bya bititere biba bikomeye umwana w'igitugu umwana w'umwami ariko iyo bikabije mu mwana w'igitugu akazira ubushobozi ahabwa ibyo rero mu zindi yandirimbo ngo umwana n'umutwa ariko ibyo byari bya kera menya ubu byarakabije ibyo rero mu byo mu iterambere dore uko iyo nyigo ivuga ivuga yuko buriya umwana w'iki gihe atandukanye n'umwana wo mu myaka yashize nkeka atandukanye nanjye naye ndi umwana ndi hagati ariko papa na mama bajya kumbyara buriya ntabwo ndumva batari bazi uwo bazabyara kandi kuvuga mu byo mu buryo bw'igitsina yego babita batangira uwo mushinga yego yewe buriya barambyaye nyine nari icyo gihe barabyawe nuvuga ngo abana ba kera bavukaga ari impano y'imana yamana nongere ndabizi nabonye ijambo ry'imana uritinya ari impano y'ubushobozi buturenze abana b'iki gihe rero baragambirirwa igihe ngiye kubana n'uwo tuzarwubakana turi hamwe imyaka ine tutari twabyara duteganyiriza umwana tugire guti ibyo ni byiza cyane noneho nitujya kubyara uriya mwana
nitujya kubyara uriya mwana usintu kizaba dushobora no guhitamo igitsina kwa nidusanga uriya mwana dushaka igitsina gabo cyangwa igitsina gore vice versa kimwe muri byo ni haza igitsina tudashaka tuzatuyikuramo tekinoloji ni kwimeze tuzadukuramo inda bituma umwana tuzabyara ari umwana noneho twe dushaka aho ibihugu byinshi bigeze mu iterambere ry'ubuganga uriya mwana rero namara kuza cyane cyane nahura nabagiye babona uriya mwana icyo ashaka icyo aririye cyose tukimuhe kizaba kinahari kiza oya tuzanaguza tuzajya muri banki tugishake umwana urumva umwana gyewe nihanganiye imyaka ingahe mbona haza umukobwa haza umukobwa akaza umuhungu cyangwa haza umuhungu haza nkabona haje umukobwa cyaza avuga ati iki ngiki kandi azahita arirwa na tekinoloji urumva za ntabwo ari nkatwe bahikaga cyagihe bari guhutera uzi guhutera nivumbi niyo mavu amwe amaso ajya tukura mwe mukagira ngo hari nibindi twe twavutse bagenda bagahutera bababaza bazanye inkwi bagenda baturirimbira gusa nako dushaka ko nanone ariko ibintu bimera hariho ikintu bita ihangana ry'urungano conflit de generation umuntu akavuga ati je nagendaga hano muri metero mu birometero ngiye kwiga 50 marathon ngo nawe ushya ntago nanone ari ibyo ubwo rero wa mwana nakubwiraga umwami ugeraho akazira ububasha bwe ni wa mwana warezwe muri ubwo buryo wabonwe mu bushake bw'ababyeyi uriya mwana nawe icyo ashaka cyose bakakimuha buriya rero ibintu by'isi hari abo nzabiganira n'abantu mu mivumba icyo ushaka cyose iyo bakiguha ni nka drogue abazi drogue rwose nongere imbe babwiye ngo hazi icyo bita addiction imbat wa mwana arashaka baro iyi niyi urayimuhaye wa mwana mugiye gusura abantu uza yabonye aratangira kurira kwanza nta jewe ndahita kwa kuri narezwe ya confine we uburenganzira bw'umwana uburenganzira bw'umwana niko nguya ngo mureka gutondagire antundagire fone yanjye ati ndashaka iphone cyewe reba umushahara kugira ngo nana yibone giye datsaga credejo bundi ise kugira ngo atarakaza wa mwana yagize umwami aramuhaya telefone ati muhe nta kibazo yego kwa kanaka harakagari akagari agomba kabona wa mwana ntakina azakorereka ndashaka umukozi uzajya agenda nkimpetse mu bitugu undashye muri balansoire ikintu cyonyine kibyoroshya buriya ni amashuri kwa mashuri asa nk'abashyira kuri ritime imwe iniforume zimwe muhagerere rimwe ariko nayo bimaze kugaragara ko mu mashuri usanga arimo bamwe batitwara bakiri bagifite igitugu icyo gitugu rero ni ryari kizica umuntu uriya mwana azagera ubwo ibyo yifuzaga byose asa nk'ubirangije ajye mu gahinda gakomeye uriya mwana anakura azaba bajeyi sinzi niba hari ikintu biziho nawe iby'abana bikigiye ukubareba bimeze gute urakoze cyane nk'uko wavugaga sinzi niba ruwa amfa cyangwa amfaru wavugaga niba uwo mwana ari uw'umwami koko cyangwa se umwana ari uw'umwami n'umwana w'umwami n'umwana uhuva umwana w'umwami cyangwa umwana mwami umwana mwami umwana munyagitugu atangira umwana mwami agahinduka umwana munyagitugu ni ukuvuga ngo rero umwana wa mugani wabaye umwami nka yandirimbo n'aka kanya urabibona sinzi niba nk'ababyeyi rwose bimwe bina bimwe bo barabibitoreza barabibatoza aka kanya umwana asigaye avuka ukabona ise na nyina bamumenyereza gusomana mu gitondo bagiye ku kazi barabimumenyereza bamumenyereza affection z'ikirenga zitajyanye n'imyaka afite ndagira ngo nkubwire mu buzima bwo gukura nawe warabibonye hari ibintu uvuga ngo ibi bintu iyo mbibona mu myaka iyi nari gupfa ahubwo se reka turibuze kugera kuri aho kantu kuko aho kantu none bya affection tubigiyemo ibya affection byo birajya ahantu habi cyane no kuvuga ngo ibyo bintu nabo tubibabwira babyeyi hano tuzi ko dukurikirwa n'abantu banyuranye ariko cyane cyane abajijutse ntabwo tuzabashakira ibintu bya caguwa nubwo jyewe ntabwo ndwanya caguwa nta nubwo nyishyigikiye ariko niba leta hari icyo yivuzeho nibyo nyine
urivuga caguwa y'ibitekerezo ngere icyo nashaka kuvuga none wajemo n'ibintu byo kwigana imvabura y'inyine ese bavuga ngo umwana mwami umwana munyagitugu abigirwa nandi n'ababyeyi kandi none bari ababyeyi igihe gito bamuboneye bamuha amafekisiyo y'ikirenga ubundi bakamusigira n'umuyaya sinzi niba ubizi cyangwa umuboye na televiziyo na bya bikinisho ni nabwo avuga ati iyi marike umwana abana bafite za smartphone hari udusigaye tugari ati ndakane mayi kwiga hehe ngo nayo narakwikundiye ngo twatwara twatwara tumfana dutangiye gukura twa eh amva ababyeyi mujye mubabwira ati uriya musaza zaba nka Diogene mu nkodeshe ngenza nigisha icyo bita sagesse ni ubwo rero nibyo wabwiraga nabo ubwabo barabikora nabo ubwabo barabikora ariko ndagira ngo harakantu wavuze kajyanye n'uburyo bategura umwana bazabyara uko ameze ariko ndagira ngo ugira akantu garuka aho ngiyewe nkubaze ni ikibazo ngiyewe nagize mu byo bategura no kuvuga ngo hari umubyeyi hari umubyeyi nk'umugabo cyangwa nk'umugore hari n'umubyeyi mu nshingano zo kurera mu bintu bari ababyeyi bategura ikintu kijyanye n'uburere cyo bagikoraho iki ko hari imbogamizi twebwe tubona nyuma ko baba baragenye ibya keneye uko azabaho uko aziga kumuteganyiriza ikijyanye n'uburere bakigena bate kuko dufite ingero nyinshi akakanya umubyeyi icyumweru gishobora gushira atarabonana n'umwana none nsobanurira aho hantu uburyo bagena icyo barakigena cyangwa baragisize oya rega nzabisobanura cyane nzabisobanura ko abantu barambaje bati gye babona gye nyirizina rukurikira izindi imana y'i Rwanda barashaka ibisobanuro gye narababwiye ni buriya gye babona narukurikira izindi n'abantu bakuze macuri macuri no vuga ngo harimo byarahindutse byahindutse mu buhe buryo rero byahindutse muri bwa buryo bw'uko macuri nyine ni ugucura manko kumangamanga urabona umuntu ugenda amangamanga ntabwo agenda mu buryo buri normali noneho macuri ikintu cyavuyemo ni uko hari icyo bita ibintu n'ubuntu cyangwa ubumuntu uriya ikintu cya mbere cyakabaye ubumuntu ibintu bikaza nyuma ubumuntu uri kuvuga niba harimo bwa burere niba harimo za ndangagaciro igihe cya kinyabupfura rwa rukundo urumva ariko bitaye ku bintu cyane rega shuguri yabaye shuguri shuguri abantu bihugiyeho aho umwana mu myaka ingahe ubona umwana baramwandikishije bipangu bingahe bikarenga wa mwana wanze gucishaho akanyafu nshimire iteka nuko bitamugeraho ariko ubwo nyine abantu babumva ibitekerezo nshimire byibura ejo bundi umukuru w'igihugu cya Tanzania nakunze yuko Magufuri nakubaha Magufuri hari ikintu yavuze ko bajya banyuza abanyeshuri w'akanyafu ngewe nibyo mbabwiye igihe cyose umwana wawe uzamugira umwami ntunamunyuze w'akanyafu uzashiduka yarakuze ayimageragere munyuze w'akanyafu kandi akanyafu kamageragere mubyeyi ndumva kazaba atari keza cyane kuruta ka kanyafu wari bumutangize hakiri kare akanyafu kiwawa ntago kazaba ari keza na gato urumva nuvuga ngo ababyeyi b'iki gihe bashyira ingufu cyane erega niba benshi iyo urijye babona uha agaciro ibintu bavuga uti oya njye umwana kuva naramuzigamiye aziga muri iri shuri rikomeye secondaire universite azajya UK azajya USA it's okay nugira amahirwe akagukundira nawe gukundira nabwo azagaruka usanga ari inkwerifu akazi kose umuhaye niba ari nawe ugatanga usange rimwe na rimwe ariko aya muveriso ari kuvuga ibyo ari igihe munani n'ibitangaza by'imana kuko ntabwo imana yatanga byose njyewe ngiye hari ibintu njya mvuga nuko akamvuye ku mutima nkavuga gutyo ntabwo ariko se tuvuge abafite igaruriro bafite uko babikosora urakoze cyane uko byagenda kose ibintu byose buriya ntarirarenga kuko hari ikintu nigeze kuvuga gitoya cyane buriya urupfu ni rwiza iyaba hatariho urupfu hari ibibazo byinshi twahura nabyo bikomeye cyane nayo mpamvu ibintu byose ntarirarenga kuko igihe cyose dufite amahirwe yo kwazaza abantu bashya dufite amahirwe eze ikibazo cy'amatsiko ko ugira ibintu by'imyumvire nanjye tutari twahuza naho nkabona nanjye bihabanye n'imyumvire ya ntabwo bihabanye biri ku rwego rwo hejuru urya rigembo n'umuntu niba uyu ibyo by'urupfu nanjye ntacyo gihe urupfu na ntinya ni no guhindura ubuzima basinze niba umuntu aba nagumaho ariko ibyo byose ni uhindura eta byo rwose
waba wemera n'iby'amatsiko era ntitunabitinda waba wemera ikintu bita reincarnation cyangwa nta gukize sobanura neza numva reincarnation uburyo bamwe bavuga yuko umuntu uriho muri ubuzima butarangije ariko ntibibe oya ntibiba nko kuzuka nabo ari resurrection kuzu umuzuko buriya umuzuko ese cyangwa ubuya bose baranabyemera nk'abagatolika bya makuru nibuka abagatolika bemera ko umuntu upfuye bahita ajya mu muriro yakoze nabi oya niko babyemera uwakoze neza ariko bitari cyane ajya muri deuxième session nitwa purgatory nge iyo mbona ariko muri Afrika tunarayebamo nge nk'umunyafurika ndi Imana ntago nata umwanya kabisa nkujyana muri purgatory bo uwakoze neza cyane ahita ajya mu ijuru aho ntago wabyumvikana n'abantu uza nk'abadive bo bavuga kujya mu gituro kigumiraho aba bano ba abatemwe de Jehova bo bemera kuhubwa ahubwo yuko ya utuzazuka ariko nta juru rizabaho ku Imana atari igicucu ku buryo yakore intebe nk'iyi ngo izayisenye tuzaguma ku isi noneho tukagaruka ibyo buri muntu cyashonje ni cyarota turya ibibuto turi kumwe n'ibyana by'intare n'ibitigere abasilamu bo bamwe banemera ko iyo bitanze bagiye gitagatifu bahita babona abakobwa b'amasugi barongo reincarnation cyo nashaka kukubwira rero twari dutandukiriye niyo yayo biganiro yari giye biryoha umuntu nta n'ikiryoha nk'ibiganiro reincarnation ni bano bantu nk'abahinde bo barabyemera n'abaki bavuga yuko umuntu agaruka mu wundi hari navuga kujya mu nyamaswa niyo mpamvu uzabona harimo abatinya no kwica inyamaswa zimwe na zimwe azi ko ari mwene wabo wakoze nabi akaba yaza nko mu ngurube abo uwakoze neza aza mu wundi muntu ndetse bakavuga ko nk'abari abantu abo twe tujya twita nk'imana z'i Rwanda babayeho badasanzwe yuko buriya baba bamaze kugarukamo inshuro nyinshi barimo ba Yezu barimo ba undi nindera Yezu Gandhi Einstein ko ari ubu bantu bagaragaje ubwenge ukibaza se uyu muntu umubwanderaje nka Beethoven niba itari Beethoven ni Mozart ku myaka y'itandatu yarazi gukompoza music iteye ubwoba urakoze cyane kuri icyo kintu njyewe rero ntabwo mbyemera kandi impamvu ntayemera ntabyemera ni impamvu imwe gusa nshobora kuzabyemera ngezeyo cyangwa mpingutse mu wundi muntu bitabaye ibyo niba uko umuntu avuka mbere yaho atahazi usibye kuba biyolojiko matwemera yuko intanga zahuye tukabyiga gutyo tukabyemera hakazavamo umuntu ibiri inyuma yo gupfa nabyo ntabyo nemera nzabyemera ibindi birenzeho nagezeyo yewe aho ngaho rero nange byo ari amateori menshi tugenda duhura nkayo urayasoma ariko gihe nkunda yo icyo nagukundiye ni bya bindi tubanze tumenye mbere yo kwemera ntamuntu wari wavariya ngo agaruke ahubwo buriya abantu mu gukunda ubuzima masabo nyangeza indirimba biririmba mu buzima bw'umuntu ati n'abariya birirwa baririmba ijuru nuko bakunda ubuzima avete ni nko kwirekonsilia reconciliation ntabwo nzapfa abantu urumva nimpfa hari ukundi kumwe ariko nkubwiza ukuri umuntu aza kuntangiza ebyiri my friend iyo ugiye down buno bwonko wa biriya bavuga ngo hari abo ngo babonye ngo bari kujya muri koma erega neta nyine ni nk'uko umuntu aba ari kurota n'uburyo bw'ibitotsi hari ukuntu nyine butanga information zimwe bikajya muri subconscious bikadaha ariko nta waboze uzagaruka nawe guterwa n'abazimu n'amahari senasiyo juste ariko njyewe hari n'ikibazo ngira ubundi umuntu wapfuye aragaruka gukora iki abaza bararangiye sundi kwataza umuntu muzima ngo agire icyo gutwara ubundi ikibazo kiri hehe gituma abantu ibintu bikorwa n'abazimu dushobora kugira twari noneho hari ahantu narababwira kandi kantu hari fenomeni iriho uzwi uyu amfaru wa no mu mateka byabayeho mu Bugereki niho habigeze ubwo habamo iyo bita ni complexe cyangwa fenomeni the deep aho umwana w'umuhungu yagiriye isharise aramwica arangije arunguranye giti gitabo nakoresheje cyo mu psychanalyse witwa ani izina rye ko ngiye bagiwera ariko bavuga yuko uwo mutipe ahubwo yageze aho ni nawagiriye isoni yimena amaso arahunga
byari biturutse kuki uriya iyo ko iyo irazwe psychological sinzi nibo zabibona nabana utemberanye nabana umwana w'umuhungu akururukana cyane na nyina umwana w'umukobwa akururukana cyane na se igiye rero wa mwana ari amfarwa ashobora kuzakura nabi kurya ashobora no gukora amadega macyo inama rero teka dutange inama inama bamwe batanga bavuga yuko umwana afite uburenganzira umwana afite uburenganzira bwe ariko ntabwo afite uburenganzira bwose afite uburenganzira bwa cyana hari ibiganiro umwana agomba kuganirizwa hari nk'ibiganiro njye numva by'ibitsina abantu bararabavu ugasanga muraye mufunguye radio n'umwana ari kubicyumva ibyo bintu banyarwanda banyarwanda kase abumva icyo kirimo nyine tuvuga abarunda baki diaspora ayo majyambere gusigira umwana ibiki bazi gukoresha telefone kuturusha aramenya gushyiramo amasexe aramenya gurumva umwana naye ni nawe hazavamo nibi bamwe bakaniyahura usuko hazamo kwiyahura iteka nkunda kubisobanura abantu bakajyahunda bikunda niwe hazamo buriya kwiyahura rigiye usanga ibintu byose warabigezemo Suwa kana gatoya imodoka wayibonye ukiri mutoya umukobwa mwiza misi wisi yose mwarabonanye uzagira kukisi nk'aba diaspora bo barabizi cyane barabizi ko nze ari ibintu baturusha njya numva ko haba ingamba zifasha abana kugira ibintu bareba mu kigero cyabo Exactly. Yes, yes, yes. Oya nibyo byo mu ishuri ni hahandi hagiye nko kuba picnic hagiye kuba nk'iki kugira ngo uyu amfarwa uyu mwana w'umunyagitugu cyangwa uyu mwana munyagitugu uyu mwana mwamitumubutse biriya bintu biba byiza nk'aho umubyeyi kumugenera nibyo abandi bana bagenerwa iyo uri rero giye babona ukavuga uti okay gende giye babona ariko umwana wange nawe azabe babona abandi bajyanye tutuvarizo warenze waka uriya mwana ntazanamenya bya bintu azahura kwaka ati papa ko mpura ndutabandi ko bazi ko buri gihe afite amastire nk'aya noneho byagenze bite ndagaruka cyane kuri ka kantu nahoze mvuga kajyanye n'uburyo aba babyeyi ese koko bateganyije inshingano z'uburyo bakwiye kuzatwara abana babo ariko ntabwo ndi bubure nanone gushira amanga ngo mvuge ngo bahunze inshingano kuko tekereza ko nawe ubyibaze nawe uri kutureba ubitekereza uvuge ngo reba umuturanyi wawe irebe wowe ukuntu byari umwana akiva kwibere ukifuza guhita umujyana muri kureshe uramwihunza oya nago aho hago turi bwemerano reka abantu tubahe inyigisho reka abantu tubahe inyigisho bake bazajya babwira n'abandi reka nabyo tubabwira nago za ere yambara like subscribe nago ari byo byonyine bihagije nana yo babwira tugiye kurangiza hakenewe no kugenda ari cyo bitaga ubumenyi bwacu babyitaga uruhererekane mvugo niyo bita viral uhererekanye ubwire n'undi uti twabonye hariya kora subscribe kuri iki kuko muziga ibintu byinshi cyo nashaka kuvuga hano nuko ni ya macuri barimo simpamye ko bahanuza ishingano uye rwose ababyeyi babiki gihe natwe turi kubyara oya bakunze inshingano ishingano barazikurikiza ijana ku ijana rwose ahubwo ni macuri ntabwo bazi bikenewe kuko uriya mwana uriya mubyeyi akimara kubyereka kwanza umwana atangira kuko kwa umusore ebyiri buriya na nababwire hari ibyo tuzababwira byitwa nkwihamuka bayita traumatisme transgeneration niyo mpamvu uzabona hari utwana twahamutse kano kanya kandi tutagize ikintu tubona hari ibintu tugenda turaga abantu uri umwana akiri foetus akiri igi ari no munda agomba gukorerwa ibyo umwana akorerwa ko buri ibintu byose arabifata byose bijya muri subconscious sizi rero abantu barabibonye ukuntu umwana atangira kwiga kuvuga avuga ijambo rimwe abiri ejo ko na byose yabirangije ukibaza igihe yabyigiye burya bigenda buhoro buhoro bariya batukana kuri ba nyina na baze umwana ababumva waragiza ngo iki none ukintu nashaka kubwira ku giti cyanjye inshingano ntago nemere rwose yuko ababyeyi baze kuri ya mwana bata mama wababaye ariko mama we ari gushaka kwigwizaho imitungo mama we yamubyaye urugo fuwaye iri Kigali mama we akorera Nyagatare ise akorera Kamembe bahuriye hagati barajya babyita bakujya kwicuma bari kujya kwirwanaho bari gushaka ibifaranga sasa nibyo nzababwira mu mivumba barashaka magana bazabura magara ne mu bashaka magana
babura amagara kuko nta kindi kigomba kuvamo amagara zaburuzwa gute erige ibyo byose dushaka stress zabice wa mwana wa utareze warezwe na televiziyo na boyina yaya ubwawe azakwiterera icyuma yabuze mugo urumva uzamusiporta akurwazi urumva ubwo rero tudatureka nihute hari n'iyindi fenomene rashaka kukubwira yitwa premier sex sizi ko nabyita ni igitsina cyambere aho abagabo b'ikigihe ni iby'amajyambere umuhesha w'amagambo yari yarutangiriye dushimaye ko tugenda tubabwira ibintu ibi byatangiye mu Bufaransa byavuzwe muri 2000 n'umuntu w'umunyamakuru wari kuri Romont ni mu gitabo yanditse nibagiye izina ryacyo ariko ukuri kwabyo ni kumwe nuko premier sex abagabo bakera hari abagabo ariko abagabo bari kugenda bajya mu cyo bita feminization bagenda birushaho kuba abagore nacyo ni ikibazo n'ubwo ngo niyo uzabona umugabo kera uwabwiraga umugabo uti tugenda ati ndajesha akabara karabyaraje nabo umugabo arabanza yipodore umugabo afite miruwari yirebe okay si bibi ariko ndi kukubwira ngo ari kugenda abo umugore umugabo ajya make up ni nawo matatuwaje bari kuza barwa mu Cristiano arajya gukina nubwo ubona gatsindagiye gakona nabo gafite ubutuza n'ari akagabo ari bukaragena ngo kirye nka kagore kabanze ngo kongere gakire amatenti ibyo rero bikugenda n'icyo kinyi niye naye amajyambere urabivuga wiki sinzi uburyo wenda abantu bajyana n'iterambere cyangwa se bijyanye n'imimerere yabo ariko ni ibintu bigaragara kuko no muri aya ma video abantu bakunze gukora numvisha ari umuhanzi umwe yigeze kubikomozaho aravuga ati binteye inkeke gukora video nkabanza nkajya kwimakiye aravuga ati ko numva bincanze ko numva ntabishyikira ukumva ko ni ikibazo rero wa mugani kiganisha abantu uri kuvuga uti barimo barashyira kuba abagore ariko nanone urindi ruhande nkavugane none se abagore nabo barimo baragana kuba abagabo bimeze bite ndetse ubwo ndaza no kukubaza nkubaze nise urabihuza ute na gender balance tuba tuvuga cyangwa twumva ndetse yanaciye ibintu hanze hano urabihuza gute uradufasha gute buriya mu bumenyi nzi menya harahubwo ejo muri twijije umunsi w'abagabo narana wishimiye cyane mu Rwanda niba ari mu Rwanda niba ari ku isi yose ariko icyo shaka kubwira nuko rega ubwo se ko nabonye premier family yibaje yumvise premier sex premier sex witabaza doziyem sexes nayibaho doziyem sex yanditswe na Nobita Simone Beauvoir ngira ngo ni umugore wa Jean Paul Sartre Jean Paul Sartre ngo ndakumubwira abantu ni umuntu wanze prix Nobel de la literature ariko yarayibonye ni umuntu yabanye n'umugore we nta nubwo ari umugore we ariko baribanye nta nubwo ari umugabo n'umugore w'umufasha nyine birinda bipfira nta mwana nta cyangwa icyo nashaka kubwira umugore nemera ko yatsikamiwe rwose ntabwo nabihakana umugore muri ibi binyejana yaratsikamiwe cyane ahubwo umugore ni ryari aho w'agaciro n'ejo wundi ndumva rero premier deuxième sex yabaye naho babonye agaciro k'umugore niba atari intambara ya mbere ni ya kabiri cyangwa ni zombi ko abagabo mu ntambara zisa abagabo baragiye barashira abagore bakokipa imyanya y'abagabo bajya mu nganda ubundi umugore yari ukusigara ku rugo ubundi bavuga yuko ngo umugore yigeze buriya kugira agaciro kera tukimeze nka primate sizi bano bameze nk'umwimerere bameze bano bantu benda kumera nyine nk'ingagi cyangwa inguge bakimeze kuriye abemera evolution ya Darwin hariya niho ibisika n'ibisimba byose ni kigabo n'ikigore bikora kimwe bikigoro kimwe ariko aho haje guhiga abagabo bakajya guhiga abagore bagasigarana abana bigera ubwo icyo twita guhiga ubu cyarahindutse n'izi ntambara kwigwizaho umutungo imbibi n'ibikiyego ibyo byose umugore yabihejwemo umugore akaba ari uwo kuguma ku rugo gusa mu ntambara y'isi ya mbere n'iya kabiri bigaragara yuko umugore hari ibindi yashobora niho hatangiye kuba emancipation y'abagore aho abagore sinemeza ko umugore ameze kimwe neza n'umugabo ko barimwe mu buryo butandukanye ariko hari imirimo kanema abagore bashobora kimwe n'abagabo urumva umugore atwara imodoka nk'umugabo umugore ni byinshi kabisa ngiye emancipation ndayemera ariko nanone nkavuga ni harimo ikibazo cyane cyane muri ibihugu bitari byatera imbere ikintu cyo kwihutisha
njye mbyitiranye no kwambara urukweto udasanzwe wambara njye najya gafata inkweto zahantu narerewe mu bakobwa babaga baraho kandi njye nkora ngo za karate makiri urabona twa dukweto bayita hotaru hajya muri hotaru nkagenda ntago ndi naringaga njye esikariye ebyiri nahitaga nikubita hasi n'urukweto ntamenyereye emancipation y'abagore abagore nibatezwe imbere y'emancipation Thomas Sankara Isidore yabivugaga mbere muri 80 na ntago ari bitangiye vuba ni ibintu bya kera ariko ntitubijyanye n'umuco kubera mu muco w'abanyarwanda uzasanga n'ubundi umugore yarategekaga bataza kwishya ngo yarageze harimo nk'imanza mbiza abaga ku bagore ngo watwaye inda bakamuroha nabwo ngo babacikishaga hadi hantu ariko nanone si ninde wayoboraga igihugu uvuga ngo iteka yoboraga umugabekazi kwa kana kagahungu kakami kabaga ari gatoya bakabeshya abantu ngo kavukanye imbuto by'ikinyoma ntabwo bira byabagaho bityo urumva ku mwana na umwami yageraga abanuza benshi abana benshi kwa kana mu gihe kavutse gafite nyina kagega kumenya ubwenge nyina yashashe kumvira umugore wako umugabekazi n'umwamikazi we niwe wagendaga bayobora ibintu byose ntago rero aho mbihuriza ni hamwe nuko deuxième sexe nayo iriho cyo kwerekana ko none abagore uko bajya mu bugabo nge nkavuga nti nabyo nibyi ahubwo bagaho kuva mu bugore nibyo bikuntera ikibazo noneho muka kitse nabo bagore none bakomeza bakaba bagabo cyane nicyo kiri gutera ikibazo ariko abagabo abagore kuba abagabo ntabwo kuba abagabo kwa mutere ni inshingano zimwe batswe na nature bazitira ko ari abagabo bazishoboye kigike urakoze cyane kuri icyo ngicyo kijyanye na nicyo twita hari gender balance ariko iyo premier sex ndetse na deuxième uko bigaragara ko nge ndibaza ntabwo abantu ntabwo bafite ahantu babyiga ni iterambere ribatera ese babona biza ese bo ko byihuta cyane kubona kandi noneho umuntu afite ishyaka ku buryo yumva yatanzwe gera mu bandi yaba atabikora ibyo bintu rwose akumva yaratanzwe akumva abifitemo ishyaka arashaka kubimenya cyane ni ukubera iki biratizwa umurindi n'iki ese ni iryo terambere ese koko iterambere rishingiraho koko oya njyewe ku giti cyanjye rwose ndi mu bantu ku giti cyanjye pozisiyo yanjye aho mpagaze kigikiye ikintu bita gender balanced kigikiye ko mu by'ukuri bino bintu bizengeye kubira nk'icyo bitaga iringaniza bya kera njye kigikiye ko umuntu equal rights yes abantu nibagira uburenganzira bumwe vanaho imbogamizi zose ku mugore ku bugabo ku mukobwa ku muhungu ariko nuzana akazi ntuvuge ngo hari avantage ubanza guha abandi bantu ni ufata imyanya ngo hari imyanya ugomba oya niba itsinda rero abagore wayibahaye bose bino bintu ikintu kibizana harimo umuvuduko wo kwigana rimwe na rimwe n'abamatsi bigu kuko niyo byaturutse kandi ugasanga abamatsi bigu babigushuka amerika yo yateye imbere twemera ikora ibitwaro izindi akamaro k'abantu n'ibiki iyo ntabwo ifite abagore benshi nk'abagore bahe ba za tunisiya na hehe urumva nibyo ndi kukubwira mu by'ukuri gender balance tugendere kuri nature tugendere ku muco ariko umuco mubi tuwureke ntituvuge ngo umuntu wateye inda tumurohe ariko nanone njye sishobora kumva ukuntu umbwira ngo umugore ngo aragira avantage kuruta umugabo bizagera ubwo abagabo nabo batsikamirwa niba umunsi w'abagabo waraje ejo bundi utagiye nzashakaje ijambo nanjye dusabe twifatanye n'abandi bagabo turebe uburyo twasaba nanone bigenda bibirinduka bizajya se bigenda bimera gutya nka isui grace ahangahangahanga uraza kudufasha cyane kuko ibyo bintu n'ibigari ni bigari cyane ku buryo ndetse bigoye abantu kumva no guhita batoranyamo icyo bakwiye gufata kuko aka kanya urasanga umugore arashaka gukora iby'umugabo kugira ngo yerekane ko ashoboye arashaka kurira igisenge nyine kugira ngo tumubone ko nawe yakoze agashya arashaka gutwara imodoka kugira ngo tubone ko ese uburyo bwo kwinjira mu rugo urahasanga abagabo babaye babiri buri wese akeneye kuba served akeneye ko nawe bamuhereza kubera ko yumvisha icyo kintu cy'uburinganire ndagira ngo udufashe utwinjiriremo neza usasanure ibyo bintu ubisobanure werekane nyirizina ese uburinganire bushingire ku byo abantu bagenerwa bushingire ku mategeko ntibushingire kuki bureke iki bufata iki uburinganire jye ku giti cyanjye nta nubwo jye navuga uburinganire kuko ntabwo ibintu bishobora kungana mu buryo bwa kime icyo bita kimeza ya indi twitaga imana siko yabiremye njye ngomba kubaha umugore binarenze kuko mama yarantwise kandi papa ntiyantwise urumva kenzirikana agaciro k'umugore
Nsiko umugore ahubwo uretse abo bari kujya gufata inshingano za kigabo cyane niyo bagira affection. Buriya umugore yewe nanashimire babandi bo muri groupe zacu di no kuri WhatsApp. Ngiye nabibwiye abantu niba byumva. Abantu bafasha abantu nganira nabo n'abagore. Batari ko ndumugabo n'abantu bagira amaranga mutima. Ariko dufite uburyo dutandukanye gutugitu nitwuzuzanye. Umugore niba twita akajya kuri biriya amezi 9 twarimwubahiye turarinda tujye kumusakaza amazu tujya kumubwira ngo yambara amajipo urumva ingutiya yurira je mu maiskariye mu ngazi umugore mu ngazi keretse abagabo babuze keretse nyine nk'icyo gihari habaye intambara mu ntambara n'ibyashoko onye sinifuza ko muzabyigisha sinitekereza ko yifuza ko mama we agomba kwambara ingutiya mama wa zambara ingutiya cyangwa nyogosenge ajye mu ngazi ngo ari guhemurikwa ngo ari guhererekanya abagabo se barabuze ahubwo se twamuhaye akanya karuhuka yaratwisaragira ahubwo amategeko namurengere abantu niba mutera indabira mupanga uko bashaka niba mugurisha nk'indaya urumva niba hari ibintu byinshi niba twaye nda ayibyara kumeze yige gukera igihe babusaga kwiga agende yige urumva hari ibintu atagomba kubuzwa ariko nanone nibivuge ngo ajya twara amada nkaho ari uzitera noneho nkugiye kwiteza ndashaka kugaruka kantu gatoya uhita ugaruka ku ruhare rwe mu mibereho ye kuko uravuga uti nitumusunikire kugikwa ariko se ko yisunikayo kwashaka kujya yowe ese we kashaka kwinjirira iyo mirimo twebwe ubundi tubona kandi idakwiye kuko ibimuvuna birahagije ibyo akora ubundi birahagije ndetse ngiye nigeze kuvuga nti nyamara ngiye ubundi mbona umuntu ari umugabo uteranyije w'umugore ntago ako kantu karasa nkaho kazimije kandi ngiye shaka kwa babantu uvuze ku kintu cyo kuzuzanya kuzuzanya niyo mpamvu biruzuzanyije kuko umugabo uteranyije w'umugore b'umuntu niko kuzuzanya buri kimwe gifite umwihariko wacyo n'ikindi gifite umwihariko wacyo umugore ahagaze mu bugore bwe umugabo ahagarare mu bugabo bwe hanyuma ibyo bintu nibyo byabyara umuntu ubwo guzuzanye bukagira umuntu wa muntu akagira inshingano zitandukanye bitewe naho ya n'icyari cyo uwo mugore ucanga uko buri wese yamaze kujya mu byundi nibyo bya bindi uhereye uvuga uti premier sex umugabo none arashaka kuba umugore umugore none arashaka kwinjira mu bugabo byabaye agatogo byabaye ikibazo byatunaniye kubicangura byatunaniye kumenya icyo kuri kuko buri muntu wese avuye mu mwimerere we reka rero nkubwire nibizi izi makare twazirangiza ariko icyo nabonye cyo twajya mu mpande zombi buriya abo bita abakonservateri bantu basilamu zaye uzumva ejo bundi bijije yuko umugore none ashobora gutwara imodoka muri Arabia Saudite ashobora kugenda atari kumwe na mwene wabo w'umugabo n'iki reka turisubike ariko impande zombi zirakomeye kandi byose ni ubukoroni bamwe tugere si umuco wacu ntabwo ari kumuheza buri umuco wacu ngiye nemera ko umuco wacu ibintu bishyira mu buryo kabisa ujyanishije n'igihe ibintu by'ubujiji twabivanamo aho nawe kwakira iby'abazungu emancipation bakaguha ibikombe batabibona sinzi ukuntu amerika izajya iguha igikombe ubufaransa bwe bwaguha igikombe ngo wateje imbere abagore bose bayobewe akamaro kabo izankweto zikomeye niho bazanabwira ati homosexualite iteza imbere human right bakubwire demokarasi uko uyigenza kandi bazi uburyo bayigenza ariko wowe baragushyira mu mutego kuko ntabwo umenyereye ibyo bintu byige buhoro buhoro uzabigereho murakoze rero abadukurikiraga iteka njyewe mpagaciro umutumirwa na ndangiza nshimira abadukurikiye bababwira ni mukore subscribe mukore like mukore share munamenyesha abantu uruhererekane imvugo ubundi ntanduva nta n'umwanzuro wundi twafata ni uko tugomba kwigengesera kuri aya majyambere tugafata n'ibyiza tugagozora tugacyayura kuko biza biturutse henshi kandi twifitiye gakondo imwe y'abanyarwanda ndabashimiye reka shimire umutumirwa nawe afata umwanzuro dusoze murakoze cyane ku kiganiro nk'iki ni ibintu bidukangura ni ibintu bidukuza mu bitekerezo ikintu nasorezaho reka dukore ibikwiye ahantu hakwiye ndetse no mu gihe gikwiye nicyo ngicyo nasorezaho ibindi murakoze cyane ari mu bakirisitu navuga ni amen kwa kundi twagiye dutozwa ariko navuga ni
Benman. All right, ndabashimiye cyane. Mwabyumvishe mutumirwa n'umuyobozi wa Ukuri Mbona Channel, babivuze byose bavuye muzingo. Bakomoje ku kintu cyo kurera abajeyi, abana ntago ari byiza kubera ko nyine bya bindi mwanga kubigisha mubibabwira mu rugo neza. Nkunda kubivuga ngo mageragere hari inkuta zifitemo imyanya imbere. Hari igihe wanga gukosora umwana ukazasanga bari kumukosorera mageragere cyangwa se hakurya iyo ngiyo ku kirwa ntago ari byo bintu byiza, ahubwo byaba byiza umurezi umubwira ati mwana iki ngiki ni icyatsi, urunguru ni ururo, hanyuma ibyo ngibyo bindi by'abagabo bigize abagore n'abagore bigize abagabo simbivugaho cyane, ariko ijambo rimwe mbivugaho njyewe nuko mujisho ryanje ibyo ngibyo mbifata nk'ubwononyi na shitani ubwayita dusabye, ibyo ngibyo nitwe twabyizaniye Imana ibyangurunuka, ni mujisho ryanjye ndi kuvuga, kandi na shitani ubwo bwononyi ntago yigeze budusaba. So buri wese afite uko ari kubyumva, buri wese afite iyo abivugaho, genda ari YouTube utwandikiramo comment yawe nawe icyo ubitekerezaho, ukande like, niba utarakora subscribe ubanze ikore, hanyuma ukore na share ubwire n'abandi ko wabonye ikiganiro kimeze uku nguku. Twebwe turabakunda, turabizi ko namwe mudukunda, niyo mpamvu dukomeza gutwaza tugana imbere. Mukomeze kudutiza amatwi yanyu, mukomeze kudutiza amaso yanyu, kugira ngo ibiganiro byose tuzajya dushyira ahangaha kuri Ukuri Mbona Channel bigiye bageraho gatanu, kandi dufatanya kubaka umuryango nyarwanda. Kuvuga ngo nyarwanda ntabwo ari umuntu uri muri Rwanda gusa, turabizi ko abantu badukunda bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye bya Afurika bashaka kumva ikinyarwanda, abari i Burayi, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari muri Asia, mwese turabakunda kuba mudukunda, ibyo bituma dukomeza gutwara tugana imbere. Ciao ciao, akaryoshye ntigora mwitama, turi kumwe.